Mwamikazi wo mu ijuru wishime, aleluya, ko watoreye kubyara, aleluya, yazutse uko yari yarabivuze, aleluya, uragisora ku Mana, aleluya, shima unezerwe Bikira Mariya, aleluya, ko umwami Yezu yazutse koko, aleluya. Dusabe Mana washatse ko izuka ry'umwana wawe n'umwami wacu Yezu Kristo rishimisha abantu, turagusaba ngo ugire umubyeyi wa Bikira Mariya uduhe kunezera iteka mu ijuru kwa Yezu Kristo umwami wacu, amina. Uyu munsi rero twizihizaga icyumweru cy'impuhwe z'Imana, twiringire impuhwe z'Imana mu buzima bwacu, kuko kuzajya no mu ijuru n'impuhwe Imana izaba itugiriye. Nyagasani ntuzite ku byaha byacu ko turi abanyantege nke, ahubwo ujye ukomeza utugirire impuhwe, wowe utugira impuhwe kandi ku buntu. Izo mpuhwe ariko tugira dushaka Imana itugirira, niko natwe twagombye kuzigirirana. Yezu ntagifite ibiganza ngo agire neza, ntagifite amaguru ngo agende asura abarwayi, afite uko abikora mu buryo bwe, ariko Yezu arifashisha ibiganza byanjye ngo agire neza, arifashisha umunwa wanjye ngo atange umugisha, arifashisha ibirenge byanjye ngo agere ku barwayi babandi bakeneye ko Imana ibagirira impuhwe, ariko se ninde utazikeneye? Ahubwo tugirane impuhwe hagati yacu, ungirire impuhwe, nkugirire impuhwe. Yabibwiye Mama Faustina, Mama Faustina Kwarska udusabire.